yose buri kimwe cyose none ndahera kuri buri kamwe kose wambaye ngenda nkuramo iyi ngofero ndayitwara sibyo urebe neza ngewe ndashaka amafaranga 140 nasigaye 38 nkuramo ariko zo wanda ba aya kura pa lati na tumu bese muri no ngenda ronko nakona rogena ndebe ndebe bibone neza urebe ndayikura amaze kunyitundeho ariko nta muntu urawa shiri shariero I'm not sure what I'm saying. So we're going to go to the house. I am a Frank. I am a Frank. Shaka amafaranga yame. Yagize. Buri kimwe cyose none ndahera kuri buri kamwe kose wambaye. Ngenda nkuramo. Iyi ngofero ndayitwara, sibyo? Urebe neza. Ngewe ndashaka amafaranga 140. Nasigaye 38. Iyo ngofero kurangaye? Lati na 10.
kurangaye sibungi yingirengeje igihumbi ubwo kwarangiye ubu bibaye bitatu kwarumvimbe kandi no tundura tuzuba kurangira baba ridani ujya ngemereza amafaranga ngende ma je nago naje gukira ntago mba ndi mu bintu by'imikino umva nta kintu na kimwe ndi bugusigire mu bintu byose ufite ako wambaye uri mu ngozi umva uri mu ngozi tukuramo dore rwose ko butandarumwe ako umuntu w'umugabo akubitirwa iwe umva kuramo ushaka no kuba wambeshye muri no ngenda urangwe na kanaro ngenda ndebe bibone neza ore tai kuramo kuramo se te kuramo ndakeka mumeze neza aho muhereye hirya no hino n'amajyepfo n'amajyaruguru n'iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba mubwiye nti komeza ukubwe neza njye niba mu wanyu ni emi iyi ni pisa special cyangwa se mbwiye ngo special means refresh your mind ni icyo ukora kugira ngo wumve uruhutse mu mutwe aho uherereye kujya aho ngaho turi mu kwezi kwa kane n'amezi ane mu mezi 12 agize umwaka ubwo ngira ngo abazi kubara neza ni nk'iminsi imitsi y'ijana na 20 ingahe ijana na 30 ingahe n'iri mu gusaba ngo nani gukimeza gutambuka ntabwo ari mu matematisiye cyane ariko maze kuba yagiye ko mure neza no kuri kamera ndi kumwe n'umukobwa ngiye kubanza babwire ho gatoya mushobora kuba mwaramaze kubona neza umugabo uhari ishusho byakora kuri no kumwe ngo nyimbaga umugabo wa wambuye imyenda kuva ku isengeri kuva ku mu kurira poste iwe kumanura ku ngofero kumanura kugera ku ipantaro ndetse n'inkweto byose kuvanamo agasigara na kabose konyine kwe mwarabibonye neza ngira ngo edita nzaza ko no kumusaba azi no kuza gushyiraho kari aka video iyo mwongere ngo karebe neza ko muri neza ubwo umuntu wabikoze neza ngeza mbere ko kuba nicaye nange nawe ahangaha niba umuntu wabashije kuza kubikora cyo kujya ngo tubwire n'icyo yatumye abikora kuri ako ko nujya kuvuga ngo njyewe kanjya hejuru kuri ibice bibiri umeze ute meze neza cyane naje nifunze imipira mitseho ndakosa kujya kugira ngo utaza kunyemura nange nikiganiye ariko se mbwize ukuri iriya video yongeye ukayihe ntabwo bigutera uye nawe ntabwo unye kara n'akazi kawe oya nagara akazi kanjye ariko wakurakaje uravuga ya nyine biterwa nuko byagenze nyine n'icyabaye mbere yo kuza kuvuga amazina yawe hari abantu ngo abantu benshi twigira mu makosa cyangwa bavuga ngo wirukankana umugabo cyane yagira ukamara ubwo cyangwa ugasunika wagera hirya akagusubiza inyuma urumva biriya bintu wamufatiye imyanzuro ufata imyanzuro wo kuzagira wambura imyenda kubera ko byari byarakubayeho kenshi oya nuriya byari bikubayeho byaje bituro ahubwo uti ngiye kumuvanamo imyenda yose ni ukuvuga ngo ngewe wenda bitewe n'ibyari byabaye nyine we yihaye ibintu byo kumbwira ngo ntabwo amafaranga yanjye yawe kandi biriya bintu ntibibaho noneho nanjye ndamubwira amafaranga yanjye urayaha ubundi niba yakwimye ntarebe uraheza ariko nyine ngewe ntabwo nahejeje ariko heza ngewe nyine nabonye mwaye ndayikoresha abonye mwaye urayikoresha ubundi se wamwishyuzaga nkangahe
Akenshi usanga hari ukuntu nyine umuntu afata umwanzuro.